Urabyumva? Niyo mwivuze. Tone kibazo kuri wowe. Ahubwo utabivuze. Waburinjije pe. Utabivuze waburinjije. Yes we. Uzikanye bukije. Wasanga ntabyo wavuze. Nisha tumye nari kugaragara. Yandi pasta yawe ku buryo mubikira amagambo wagakwiye kuvuga hano. Wese uri pasta urabona wabayo. None suri mu biki. Ibyo wavuze ni ibyo ngiye. Kabanye urugambo. Ibyo wavuze ni ibyo. Amahirwe ya. Nuko nabyibagiye. Aza amahoro muyagire uhene uyu muhungu mushondana. Eh zisigaye dushondana. Turashondana turi nko. Garafure. Gusa se ahubwo. Ubu abantu mwamwe mwabaye tuzuka namenye ataboroshe. Bora kuko mutari nko. Aragutse kidakubita intuze nze nkora kubita ushata zingajyana amashuka ngaho nkubita ngo turashonda mukubite wenyine ngiye se ndagufasha cyakoze uguye mu rwabaga ubusenga kaje ko njya kubita ushata intuze zingira ubusenga ibibazo ubu nabo umva nabo kosora wa kibazo uyu mukubita noneho uri gisi ukaye nakubwiye guma hanga Sizini mabure bigena komange boss nari ari ko sengende mugurindisha igipango. Ngo nagureke. Ngende mugurindisha igipango kuryo umbira ngo ngumaho nga. Ngo niba nanikereza gukore hari inyuma nako bese. Nagurimo. Tesurumva bivugize. Ngo neza zirinde igipango. Nese harinde. Nese bundi imbwa nge. Eh? Ye buri inyuma y'igipango buriyo. Naburiye wese nturi inyuma y'igipango. Wewe nese ngiye mfatanije na bakare. Ngiye mfatanije na. Ari ko hagaze inyuma y'igipango. Asa muri iki bwara. Tayo ko batakurekeye hanze. Tayo ko batakurekeye. Iya sanyu mugeni no gukomanga ndakora ku rugi wa. Wowe wa muzanye. No mwira tufite nuko rindira imbere ya wari n'inyuma. Wangu iki? Kandi reka nkubwire wowe. Nareba nkuru janga rwapfumuye ishashe. Reka nkubwire. Sha kunkinisha none nkagutunurira rimwe none ho buri iki. Ukagira ute? Nagutunurira rimwe. Mama we. Guma. Abari maranyumva ko ekunsunzunguza. Ko kunsunzunguza. Hadi wanyoni he musore ndekura wanyoni kunyanduriza wa hafi wanyoni cyo koze ndabona bagukinguriye da ubundi mwega mu rwana gonde berufuma eso mama sabwe tupa ndutonga ndamushije no mwemba mutakashigire kadasanzwe ora uvuye gatashe nawe hari ubwo niba waje hano bo waje amagambo yasaye nyuma yo kuvuka uvuze byakuzaje cyangwa we waje kumva kugira gute wicekise mu kumva wicekiki urareka kurangaza ngaho ubundi uri hanze wa bageze kandi niwa ugira utugambo oya hagara hanga iyo njana ageze ku muryango wanjye ubu ngo bare hakindi so mona mona narwana n'umushyitsi umushyitsi se n'umushyitsi ariko zikama hano ufite abesha n'umushyitsi no no nasaruzi kumuno ubwo se wagira amahana atareshe kuresha bwa buri muzi No, no, Vichy. Would I be touched a good? Oh, Yaria, Otavuzako is a good. What's your mamma? Rabjumpa. No, Evos. A whole good time, if it was. Waburinji, Jeppet. Otavi was a waburinji, yes, we. Was the cannibutije? Wasanga ntabyo wavuze. Nisha tumye nari kugaragara. Yandi pasta yawe ku buryo mubikira amagambo wagakwiye kuvuga hano. Wese uri pasta urabona wabayo. None suri mu biki. Ibyo wavuze ni ibyo ngiye. Kabanye urugambo. Ibyo wavuze ni ibyo. Amahirwe ya. Nuko nabyibagiye. Uragahore wibagirwa. Ibyo wavuze ni ibyo wavuze. Nabyo navuze nibaduye gahedo. Kandi profesa niyo twahuye bwa mbere. Ngo sari wari iki cyakwibagije ni nako kagiye. Ubu ukongera kwinjira hano. Wasabye mwijuru ikaba yihagara ku gipangu ariko ufite ubwoba mushyira
ubwoba namutindije nari ndagira ngo byose tuze gusanga wabivuze nde watendije niyo wabuse mwatinze je wanzanye mwo mufuka uzi bintu yarari kuvuga cyakoze amahirwe ufite nuko nasanze utari kumbe iyo nsanga uri kumbe nari kugukora mu majigo Uni iyo ujya kuvuga ntubanza kwiterwa wireba ati ubwo se no kuvuga twaje ipusi inde umva ugize amahirwe Yesu we kinacyo kirindako amajigo akomera n'amahoro nifashe kunyanya ranga kongerope ubwibaze kinguye uri kujya he kongera wikunka mu nse ko numvise ngo amajigo I'm not sure if you're going to be able to do it. Ntabwo ndahinjira kuko wagiye aho nyakuba mare kancaho nge wakunamye wenyine se unamara kandi gaye usigaye tukana mwibanga ngo nyakuba wakunamye wenyine aho nirebere pe kare mwanje mushondana akazi se afite akazi ngo muri utunyama cyo ngo muri ibitero none n'umuntu acyatuka ngiye kukureka winjira kumva barire ndaguhamagara boss wagazi hari kuko ndeba ku kirenge cyawe sibyo ubwo nukura mu rukweto none mana nyagasana Nihoram ayo menyo yawe mukanwa hawe ko hanuka kurusha no ari miterere we ari miterere ahubwo ari imigezi umva umva injira tugende ariko nakubwije harimo umugezi nange umunwa ndawusiga hehe hano hanze sibyo ntacyo injira naho ariko izo nkweto aho usubundi wazikuriye mu ufite ibibazo ubanze usiga umuntu injira ari mu menyo umuntu uko mu nkweto ibyo bibazo byanyu ntabwo mwagombye kugira urumva nawe fata inzira utahe ukoze petit frère afite akazi pe fata inzira utahe uyu nawe yinjire sibyo na gakiye ko tugambugira naho ninjirira ziba mu menyo none se waruzi kari iki yesu waruzi kari iki iyo wakoze umuntu hagomba ugomba no kugira gute no kugira ikizi abantu bose bakoze umuntu bafite amenyo asa nayo yawe muri mani cyane rwose yesu urumva n'uyu nguyu ubwo petit frère azigisha yigisha rero ubuse umugese wa urwanye bakoresheje amavuta ubuse nawe bakoresheje iki nahamaguru natani wa reka nkubwire reka tureke gutinda kuri byinshi wambaje ngo navuze ngo wagize amahirwe nabivuze ariko nyine reka ndeke kubikomeza pe n'imbabazi natanze zitampfira ubusa rekose se nta muntu ubundi ujya wisubira ku cyo yagize ngo yakoze reka mbireke mbivemo maze amahoro muyagire uhe n'uyu muhungu mushondana dusigaye dushondana turashondana turi inkoko gusa se ahubwo ubu abantu nk'amwe mwabagwe tuzuka namenya taboroshe kubera kuko mutari inkoko aragutse kidakubite ntuze kubita ushata zingajyana amashuka ngaho nkubite ngo turashonda mukubite wenyine njye se ndagufasha cyakoze uguye mu rwabaga ubusenga kandi yakuntu ugiye kubita ushata ntuze zingira ubusenga ibibazo ubu nabo umva nabo kosora wa kibazo uyu mukubita noneho uri igisubizo wabigerageze turebe kwese uyu ni ubwo bushati ko nta kintu ukoze bigerageze urebe n'imboni zirakubona bigerageze yo ngo nizira kubona wowe nande injira wenyine reka niyinjire wowe twinjirana ariko baburetse uretse wowe umukobwa abanza agende arenge ndeba sibyo ibindi tubirabivugana ubwo ntashaka kugukurikira kongera kugutanya tati fatire yabonye umunwa ifatire inzira ifatire inzira igendere n'umwe umureke igendere Sawa kuta nyamayo. Eh, musha ukurikiza. Naho ngi.
mwigeza amabamba mwenyine eh patenzira wigende reka ngubwire oya mani genda ari kureka kugira nabo tukiri gutonga narega nge nawe igendera kimutura oya reka kunjana kunabi ndende kujana kunabi uri kujana kunabi no no tere ko litaje bitabeto nzano siugeza umeka reka ndanija reka kongera mpenye mbareka ngende ariko urarusimbutse wowe Urarusimbutse mu gihe. Ntabwo ari gutyo batanga imbabazi.